Nguhaye ikaze kuri Anne TV Show, aha turi ni ku itorero ry'Abadivantisite umunsi wa karindwi rya Nyamata. Ndagusaba kuntiza amatwi ndetse n'amaso, ubundi nkugezeho ibyabereye kuri iri torero. Habereye igitaramo cyo guhimbaza Imana cyari cyateguwe n'umuhanzi Mahoro Isaac, ndetse kandi habereye n'igikorwa cyo gupima amaso ku bizera b'itorero ry'Abadivantisite umunsi wa karindwi. Si nabo gusa ko n'abadasengera muri iryo torero bari bemerewe kuza kuba bakitabira muri ubwo buvuzi, ndetse kandi habereye n'igikorwa cyo kuba hapimwa cyangwa havurwa amenyo ku bizera ndetse no ku batari abizera b'iryo torero, nk'uko muri kugenda mubibona. Si n'ibyo gusa byahabereye, kuko haje kuba habera igikorwa cyo kuba hapimwa hypertension cyangwa se umuvuduko w'amaraso ku bantu bakuze, ndetse kandi habera n'igikorwa cyo kuba hapimwa diyabete ku bantu bari babashe kwitabira uwo mwiherero. Twakiriye Mahoro Isaac rero. Aka kanya kuri kamera twakiriye umuhanzi Mahoro Isaac. Mahoro, uraho neza? Uraho neza. Amakuru y'iminsi? Turashimana. Twaje tuje mu gitaramo ahangaha, ngira ngo muri make watunyuriramo igitaramo cyari kimeze gute, cyateguwe gute, kugira ngo umuntu utarabashije kuza hano kuri terrain agire ubutumwa cyangwa message ahabwa. Kuri igitaramo cyanejeje cyane kandi cyanejeje n'abakitabiriye bose. Ni igitaramo cyari kimaze, navuga ko cyasozaga igiterane cyari kimaze icyumweru cyose, guhera ku wa nyuma dutaramira abantu, tubabwira ijambo ry'Imana, tubavura, dukora ibikorwa bitandukanye, kwigisha abantu kwihangira imirimo, gukoresha amabanki, intego z'imari, kubigisha kugira ubuzima bwiza no kuzamura imyumvire yabo kugira ngo barusheho gutera imbere nk'abakristo bateye imbere. Twashoje rero uyu munsi, nk'uko mwabibonye, n'igitaramo cyari gishyushye gikomeye, dusoza dutanga na mutuelle de santé ku bantu 100, nk'uko bisanzwe biri muri gahunda y'igenamigambi ryacu nka Isaac Management Team. Ego, ngira ngo igitaramo cyari gifite slogan cyangwa theme yavugaga ngo "Nawe birakureba". Ujya gutekereza iryo jambo wagendeye kuki? Ndashaka kuvuga "Nawe birakureba", umuntu wese byamurebaga, ari ukwitabira siporo, ari ukuza kwiga intego z'imari, ari ukuza kwiga uko yakwitungira amagara mazima, ari ukuza kwiga ijambo ry'Imana. Mwabibonye kandi koko abantu bose byarabarega, iyo bataza cyari kuba ari ikibazo. None byatanze n'umusaruro, tubona abantu bagarukira Imana. Twabatije abantu 65. Ni ibintu Imana yakoze kandi tuyishimira. Ese utegura igitaramo byagutwaye igihe kingana iki? Wumvaga koko uyu musaruro wagaragaye uzaboneka? Ni gahunda yari imaze igihe kirekire, hafi imyaka 3, ko twari twarabiteguye, turica tugakora igenamigambi. Iri nicyo gikorwa nyamukuru cyasozaga iryo genamigambi ry'imyaka 3. Gira message uhereza umuntu utarabashije kuza hano mu cyumweru cy'amavuna cyangwa se kuri uyu munsi nyirizina. Kubera ko byari "Nawe birakureba", nawe biracyamureba n'uyu munsi, yanyarukira kuri Isaac Mahoro TV, Isaac Mahoro TV, akareba ibikorwa byose byabaye byo muri Rivuna, ibyiciro byagiye bitambuka. Ndamubwiza ukuri ko ari buze gusangaho ibintu by'ingirakamaro. Ntabwo ndi bwe ngo kora ngo like, ngo subscribe, ntabwo mbimukeneyeho rwose, ahubwo agende we afungure, arebe, yumve. Niyumva bimunyuze, ubwo icyo azakora niwo n'umutima we. Ni iki cyagushimishije kuri uyu munsi? Byose byanshimishije, ukuntu abantu biyeguriye Imana bakabatizwa. Ikindi ni ukuntu abantu bitabiriye ku bwinshi, abantu b'ingeri zose, byanejeje cyane. Ariko kandi ikindi nanone ni uburyo twataramiwe, amakorali yari meza cyane, abatwaramucyo n'abaherukaga kera cyane bataramye biratinda, byanejeje. Adonai, umuhanzi Mwizerwa Jacques, amakorali ya hano, byari binejeje cyane. Yego, ni iki cyagutunguye? Nta cyantunguye, kuko ibintu byose biba byarateguwe, kandi ku mugambi w'Imana ikaba idushoboza bikagerwaho. Ntabwo natunguwe kuko nari mbyiteze. Twerekera ku musozo, gira message uhereza buri umwe wese uzakurikira Mahoro Isaac ndetse na Anne TV Show. Anne TV Show bayikurikire, bakore n'ibyo bagomba gukora, bakande subscribe, basharinge, bazamure, tubone umwana wacu nawe azamuka rwose. Dusengana hano. Iby'iwanjye byo sinirwa mbasaba ngo bagende bakande ngo like, ngo ibiki, bagende bakurikire ibiriho, nibibanezeza ça va. Urakoze cyane, turagushimiye, kandi Imana iguhe umugisha, ukomeze gutera intambwe, ikomeze kwagure ndetse n'umuryango wawe. Imana ibahe umugisha cyane.